umunsi ibintu ukabona birimo kugenda neza. Uze kunkundira umunsi uwo azamutse mu mapeti. Uze kunkundira umuhamagare nka kande uvuge uti wewe kujya hano. Amashyi menshi kuri Yesu. Ndayimana ubwo ugiye mu kigwi uramusimbuye agushyikiye mushiki we uko amuguhaye nk'uko umurebe neza amuguhaye mbese ngira ngo nawe uramurebe uko amuguhaye nzi ko azajya aza kumusura ku manywa na nijoro aramutekereza nubwo aramutekereza nubwo azaba ari uwawe aramugushyikirije rero nawe ndagira ngo umusore yitere intambwe agaruka inyuma yisubire mu cyicaro cye kandi imana imuvugisha cyane mbese muhagarare n'ubundi dukomeze n'amasezerano yacu ukomeze muhagarare microphone. Imbere y'Imana ishe umutima wawe ndakubaza wenda Imana Jean Bosco ko wemeye kujyana na Apotre Mukabadege Liliane ngo akubere umugore wawe bwite ushyiriweho n'itorero kuzajya umwitaho none no mu gihe kizaza mu byiza no mu byago mu bukire no mu bukene mu gihe azaba ari muzima cyangwa arwaye abyaye cyangwa atabyaye uzifuza abandi bagore uzamukunda uzamukurakura nk'uko ijambo ry'imana rivuga muzabana akaramata kugeza mutandukanijwe n'urupfu cyangwa yesu kirisito agarutse ubyemerere imbere y'imana itorero ryayo ndetse n'imiryango yanyu amen urabikora uzamuye akaboko turamufasha nacyo uhereye none n'igihe kizaza mu byiza no mu bibi no mu byago ubukene mu bukene mu gihe uzaba ari mu buzima cyangwa arwaye abyaye cyangwa atabyaye sinzifuza n'umugore n'abandi bagore nzamukunda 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 Yeah, it's all I just did.
nubundi nyawagiye ku misemburo niyo mpamvu ariwe twabanje ariko reka tugere no kuri Apotre Liliane nawe tumwibarize imbere y'Imana ije umutima wawe ndakubaza wowe Apotre Liliane ko wemeye kujyana na Ndahimana Jean Bosco ngo akubere umugabo wawe bwite ushyigikiwe n'itorero uzajya umwitaho none no mu gihe kizaza mu byiza no mu byago ubukire no mu bukene mu gihe azaba ari muzima cyangwa arwaye abyaye cyangwa atabyaye utifuza abandi bagabo uzamukunda muri byose uko ijambo ry'Imana ribivuga uzabana batakugeza gutandukanyijwe n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse byemerewe imbere y'Imana itorero ryayo n'imiryango yanyu amen. Nzagukunda nzagukuyakuya nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga nzabana nawe akaramata kugeza dutandukanyijwe n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse utwara itorero rye ryera ryemereye imbere y'Imana n'itorero ryayo n'imiryango yacu Imana yamamagaye izabifashamo amen. Tugeze rero mu kanya wo kugira ngo bambikane impeta turagira ngo n'ubundi mukuru wacu Archbishop Kamuzinzi adufashe kugira ngo dutegereze impeta hanyuma bazambikane. Murakoze Mana yacu tubigisha kubana iteka byose kugeza igihe uzagarukira kuba twaza uzumvikisha rero ibyo dutunganye ugadushimisha mu izina rya Yesu Kristo wacu turagira ngo Hakizimana Jonathan hirya hino Ushobora Bruno Chantal hirya hino Safari Gerard hirya hino na Twiringimana Jean